ejo ni heza Imana iraje ibihindure. Ushobora kuba warasenze imyaka myinshi uradusubizwe. Reka njye mu rugo njye gucunga amateke, dore inzara iriho nadasanga bayibye. Burakeye reka njye gucunga amateke. Ubuse ntibagezemo ari abuze. Mbega inzara we, undi gushaka ahantu haba amateke, ariko se sinasanga bahagezemo, ariko reka ngende. Ariko mbafashe ino nkoni yabashiriramo n'ukuntu inzara yateye. Ndajyayo. Ese ubu hano harimo abajurara, ariko reka nzenguruke mbone ko mbabona, ariko nimbafata sha inkoni zirabarya. Nta bya polisi. Ibyo ndarikura pe, ndarikura amateke. Wamutegura umubiki uri kudukurira amateke. Ubundi igihe urkunshakaho icyo wakirara. Nari ndakwiyicira mama, ndakwiyicira na polisi Inzara nakora n'iterambere narukuzana. Yoga ntabwo dufasha abatishoboye jya kuri Nabone ngene, cyangwa mugende. Ntabwo mukeneye se hano ni iwanyu. Hano ni mu murima w'iwanyu. Umuntu wanyu. Ni uwacu nyine. Ahubwo vayo ndakwiyicira umunsi naho nawe uradukiza na polisi nawe irabyivangamo. Urkunshakaho icyo wagicuma. Njyewe ndi igicuma no mu murima w'iwacu. Ariko n'ukuntu mba nawe uraye bajya mugira imbabazi mukazigirira n'abatishoboye. Abatishoboye twebwe turi ku Ruwa Ruje. Reba n'ukuntu mba naraye mu murima inkweto zanjye zikaba nuko niyanze zivaye. Mbese njye kuna burayemo ntabwo ndi umuntu. Ntabwo uri umuntu se si uba ugiye kwiba. Njyewe kwiba njyewe ntabwo ngendiba. Uriba nyine. Wowe uri ikirara. Sinkufatiye mu murima w'iwacu ahubwo vayo ndakwiyicira na polisi ntabwo. Iyo nduru ndi kumvana ni iyahehera. Ngabajura by'amateke. Kanjya kureba. Ariko se wowe ubundi bw'utwiba amateke ndakujyana. Ndakujyana. Bitaheze. Utayibye. Sinangufatiye usuri kuyisukura. Igihe byaje ukuye n'amateke. Njyewe musanze murima w'iwacu. Njyewe se mba naraye mu murima niya. Kugira ngo ducunge n'ino nzara iriho. Korona nayo yarabivanze. Twebwe se tukanga kuhitaho ko twiyanze ni ukugira ngo yere. Uza kunsaba se nayakwiba. Nyamuneka jya ubabarira n'umuntu dore yashonje urabona ukuntu aba yambaye. Njyewe sinabyumva mu murima w'iwacu. Ntabwo nabyumva nkajya kutwiba n'inzara yateye. Ntabwo nabyumva rwose. Iyo ujya gusaba bari kubiki. Iyo ujya gusaba njyewe njya gusaba. Uri kumva rero ko yanabigize n'umwuga kwiba. Rero nta kindi genda mwiyicira rwose ibisambo tubice. Ubwo rero wa mwana we jya wihangana abandi babonera. Cyangwa se urebe umuntu wakorera akantu aguye ibyo kurya ugabanya kwiba. Siko ndamwiyicira pe ndamwiyicira.